iyo ni filimi ndende nyine ninjewe ninje nyirukuyihimba iyo nyirukuyihimba nanje nyirukuyandika cano yawe rero yagombaga gutambuka iyo filimi yitwa gute ni cano nziza cyane na iberekaho yego nibyo tugikora nubwo nta bikoresho ndabasha kugira ngira ngo murimo murayire super tv show yes super tv show talent work and success yes wow Mhm. Ni yingi. Yitwa Super TV show. Ibi hari video zimaze kugeraho? Hari video zimaze kugeraho nkeya. Mpangana n'umusaza bita Muzehe Nkuba. Uriya musaza rero. No kuvuga ngo uriya musaza nayo yari filimi yo kwerekana ko moto cyangwa se mind y'umuntu ushobora gusaza ukunda ikintu. Yego. Tugufasha kugira ngo tugusazure mu bikorwa yego ushobora gusaza